Hello, hello, my people, my people, my people. Twongeye kubiyegereza muri kano kanya, inshuti zacu. Mwebwe muherereye mu bice bitandukanye by'isi, turabiyegereje muri kano kanya. Tugiye gukora ikiganiro, ni ibintu bisanzwe tugiye gukora nk'uko mubizi nyine ko tuza tuzana ibiganiro bitandukanye, ibiganiro byiza. Kuri uyu munsi twongeye twagarutse, muze tubane kugira ngo ibibazo tugiye kubaza namwe muze kubisubiza muri comment. Ndi kumwe na n'umuvandimwe hano, niwe tugiye kuganira mu minota nk'ingahe. Ndamubaza utubazo nka tungahe. Mbere na mbere ntaramubaza, arabanza twibwire kwanza kugira ngo muhite mumumenye. Turakwiyegereje, papa. Sawa, murakoze. Amazina? Amazina ni Kevin Ndayambaje. Niyo mazina yanjye. Kevin Ndayambaje, turakwiyegereje hano hantu. Ndakubaza utubazo tugera nko kuri dutanu, ntabwo turi butinde. Utubazo tugera nko kuri dutanu ndakubaza, ako uri buze kunanirwa baza kukaduha muri comment, kuri buze gusubiza nuko sizo se? Hari Eh? hari. Ikibazo cya mbere ndakubaza ngo nyine urazasubiza bikurikiranye n'uko wumvishe nyine tu, eh? Ni iki kintu cyawe, eh? Ikintu cyawe abantu bakoresha cyane kurusha kandi ari icyawe? Ikintu canje abantu benshi bakoresha kundusha? Kandi ari icyawe. Ubwo se ni iki? Tekereza, tekereza, tekereza. Buri kimwe cyose? Nyine ikintu cyawe bwite ariko abantu bakoresha kukurusha. Kundusha ni iki? Bikira. Gerageza, gerageza nyine. Telefone. Mbese telefone yawe? Telefone si iyanjye, abantu bayikoresha kundusha. Gute kandi ari wowe uyikorera, ni wowe uyifite? Oya, sinkunze kwiga. Rero ndaza kukikubwira nyuma kwanza. Aha, ikibazo cya kabiri. Ni ikintu batera ariko ntikimera, ariko kitamera? Ikintu batera kitamera? Ni iki kintu batera ariko kitamera? Ikintu batera kitamera ngo kize hejuru mu butaka? Nyine nk'ikintu batera ariko ntikimera. Kikaguma mu butaka. Niyo nyine gusa iki kintu batera, icyo uzi ngo baragitera ariko ntikimera. Ikintu batera ariko ntikimera? Imyumbati uko bayitera hakamera ibiti. Imyumbati? Imyumbati barayitera nyine biza bimera, kera kiba cameze gico ngicyo, icyo batera rero ntikimera. Ubwo ni iki? Aza kukikubwira nyine. Sa- Sizo uze kubibuka neza zose, nze kubikubwirira hamwe, ariko uzaza ugerageza, uzagerageza basi. Ikintu batera kikimera? Ikintu batera ntikimera. Tacu, tacu, tacu. Taco, indirimbo. Indirimbo bayitera? Ariko batera indirimbo? Bararirimba, ntabwo batera. Nyine iyi ndirimbo umuntu arabanza agatera, sizo? Umuntu arabanza agatera kantona abantu bakinjira, sibyo? Kora aya, oya. Oya, dore indirimbo baratera. Baratera. Umuyobozi w'indirimbo aratera then Ah, njyewe nagize imico, batera mu butaka. Indirimbo baratera, bararirimba. Hanyuma ngo baze ikindi: inka yuriye inzu iragwa. Inka yuriye inzu iragwa? Niki cyaguye? Inka yuriye inzu iragwa, ubwo ni inzu yaguye. Inka yuriye inzu iragwa. Inka yuriye inzu oh, ni inka yaguye. Inka yaguye? Eh, inka niyo yaguye. Inka niyo yaguye. Kubera inka yaruriye, irangije kurira, inka yuriye inzu iragwa. Inka yuriye inzu iragwa. Eh, inzu niyo yaguye, inzu niyo yaguye kubera inka yuriye inzu. Oya, nuriye inzu iraguye. Yeah, n'inka yaguye, inka niyo yaguye. Neza, inka ishobora kurira? None se wambajije ngo inka yuriye inzu, ariko none Mbese ko hari inka yo kurira nk'uko ubibona, urabona inka yo kurira? Ndabizi. Ndabizi, yurira nk'umusozi. Navuze inzu, ariko navuze ku nzu. Ku nzu. Inka yuriye inzu iragwa. Inka ntabwo ishobora kurira. Nibyo se? Oya, kandi yaruriye inzu iragwa. Njye ntabwo ishobora kurira nyine, inka tiyo kurira. Icyo nicyo gisubizo, inka tiyo kurira. Aha, kubwira ikindi, Kevin ahuye na Fiston ararira. Ninde warize? Kevin. Ni Kevin. Ni gute kandi Kevin ahuye na Fiston ararira? Kevin yahuye na Fiston, Kevin ararira. None se? Kevin yahuye na Fiston ararira, Kevin yahuye na Fiston ararira. Uzi impamvu ari Kevin warize? Ni ukubera utavuze n'izina Fiston ngo yahuye nawe. Iyo uvuga Fiston ahuye na Kevin ararira, aho aba ari Fiston urize. Aho ari Fiston. Kubaza ikindi, akavura karaguye, tujye tuvane tube mu mvura. Umubyeyi yabyaye umwana ahita apfa. Umubyeyi yabyaye umwana ahita apfa, aha. Ninde wapfuye? Umubyeyi yabyaye umwana ahita apfa. Umubyeyi yabyaye umwana.